Yes, what's popping my people? Nizere ko mumeze neza cyane muri hagiye atandukanye. Bye kaze none hano kuri the focus aho bibira. Amashatanya gafime kacu rero tuno mudamu witwa Neha yatakwa na barushimusi babiri ijya arikiye umudoka hanze y'ikigo cy'ishuri. Barushimusi rero bahita bamukura umudoka bagahita bamukubitisha umutwe umudamu akahita ahurira nyuma twongera kumubona yajyanwe kwa muganga. Pa nyuma y'amezi abiri rero ibingi bibaye twongera kubona Neha ari mu rusengero rumwe rwitwa Gurudwara aho umuyobozi warwo Sardar G yaje akamuvugisha ndetse barimo baganira. Uyu mugabo yamwishuye yuko ngo amaze iminsi ariko mwitegereza cyane akaba yarabonye yuko uno mugore aba amaze iminsi afite agahinda ameze nk'umuntu waretse kwizera Imana. Ariko uyu mugabo bari kwibutsa umugore ndetse namutera kuraje zo kongera kwizera Imana amabwira yuko buriya ngo Imana yiretse ikibazo ukanasenga cyane ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi iri gufasha. Amashuri atakomeza kuri Captain Ramville aho tumubona n'imahangana n'ibyihebe muri Kashmir ndetse nyuma byaje kurangira agiye guhatwa ibibazo kuko bya byihebe biba byarangiye abyishe yivuganye bitatu byose hanyuma mubujije impamvu abayishe bya byihebe kandi akaba yagiye nta n'urushya bamuhaye. Ramville yasubije yuko ngo ibyo byihebe biba byatwitse idarapo ry'igihugu cye ngo atari bubyihangane iyo ngeri nayo impamvu aba yabyivuganye. Aha rero birangira hawe igihano na Colonel Ranjit cyo kwirukanka ibirometero 25 byose nta guhagarara. Nyuma rero Ramville asoje cya gihano cye tumubona yisubiriye mu kigo aho umushuti we yambwiye ko kuri telefone hari umuntu wamamagaye inshuro nyinshi cyane. Aha ngaha yahise aterura telefone rero ahita ajya kumva za voice note aho yakanze yumva voice note y'uwahoze ari Shiri we ari we wawundi Neha twatangiranye ndetse aha muri voice note aba ari gusaba imbabazi kuko bamuhamagaye nyuma y'imyaka ine yose batavuganaga ariko aka kanya ahita amwaka ubufasha. Ramville rero nubwo yari ameze nk'utabishaka ariko ahita yaka ikibare cy'icyumweru Ranjit n'ubundi umuyobozi we hanyuma agahita yerekeza kujya kureba ikintu uwo mugisi waba ari gushaka. Ariko ari mu nzira yerekezayo ahita atangira kwibuka ibintu bya kera aho tubona Neha wari ukiri muri kaminuza we na mushuti we bigeze kwifata bahamagara nimero ya Ramville. Uwo mushuti wa Neha ari ukugira ngo ateshe umutwe Ramville gusa Ramville wari uri aho hafi yarangiye aje kureba abakobwa agikubitana amaso na Neha icyo gihe wari ufite ubwiza budasanzwe yahise yigira mu rukundo. Ubwo ku munsi wakurikiyeho rero tubona Neha wari uri kuvugana na papa we ubwo Ramville yahise aza akabanza akanasebera ku modoka ya papa we ariko yahise aza abwira umukobwa ariko ngo amukunda cyane byatari imbere ya papa we arangije ahita anigendera. Ariko akimara kugenda papa w'umukobwa yamubwiye kwirinda abasore nk'abariya baza bavuga ibintu by'inkundo ko ari bobi cyane. Nyuma rero tubona igihe Ramville nawe yari kwikinira basket n'inshuti ze ubwo Neha yaje kumuriba agahita amuhereza nimero ye amubwiye yuko aba yakunze uburyo yitwaye aza yivugira ibyo ashaka byose n'ibimurimo nta bintu byo gutinya. Ndetse uko iminsi yakomeje kwicuma bakomeje kugenda barushaho gukundana bya hatari bizi igihe Ramville yaje gupropose umukobwa ariko Neha ntiyagiye ikintu na kimwe asubiza ahubwo ahita atangira kuvuga ku bya Shiri wundi bakundanaga ngo baragiye akamusiga ndetse ngo afite ubwoba yuko n'uyu musore nawe babizagenda nk'uko nk'uko akamusiga akamukatira abaze kubona abagombo. Gusa Ramville we yatangiye gusobanura umukobwa ngo uburyo bamukunda cyane ndetse akaba yumva yuko bazabana bakanagumana kugeza apfuye. Ibyo birarangira tukagaruka kuri uno munsi ubwo Ramville yari amaze kongera kubonana na Neha muri resitora. Ariko barimo baganira Ramville yabonye ukuntu Neha aba ameze nk'umuntu ufite akabazo utamenye ukuntu ari kwitwara nk'aho wagira ngo afite ubwoba. Gusa Ramville ahita amubwira yuko ngo n'ubungubu we nta mugore yari yashaka ndetse akaba ari igihe no mu gisirikare. Hanyuma Neha nawe ahita amugaragariza yuko ngo ubungubu afite umwana w'umukobwa ariko ngo umaze iminsi yarabuze amaze amezi abiri yose. Hanyuma uyu mugore bari kwinginga Ramville kugira ngo amufashe kumushakira umwana we w'umukobwa. Ibintu Ramville nawe ahita yemeza kumufasha kugira ngo amushakire ako kana. Nyuma rero Ramville yagiye kureba Earthman kugira ngo amukodeshe imodoka azajya yifashisha. Hanyuma undi nawe amaze kumenya yuko uyu nguyu aba ari umusirikare yatangiye nko kumwigiraho inshuti byawe ngo turaziranye. Nyuma y'ibyo ngibyo rero Ramville yagiye kongera kubonana na Neha n'ubundi aho Neha amumenyesha yuko ngo nta muntu umwe abataramenyesheje amwaka ubufasha kugira ngo amushakire umwana ngo ariko nta muntu umwe ubyitayeho. Ndetse Neha arimo avuga ibyo byose Ramville yahise amubaza niba byibuze aragiye kuri polisi kugira ngo yake ubufasha ariko umukobwa yamubwiye ko ngo na polisi nta kintu na kimwe ishaka kubikoraho ngo ndetse n'ikirego kano kanya baba bari kugifunga. Aho kanya rero bahise berekeza kuri sitasiyo ya polisi aho Neha yavuze yuko Ramville aba ari umwe mu nshuti z'umuryango uba waje kugira ngo amufashe ariko mwereka Inspector Kute uba ari nawe
wafunze ikirego avuga yuko nta kintu bagikoraho. Igihe bamuhaye rero ibyandiko biba birimo ibijyanye n'icyo kirego cy'umwana, Langel yahise amwaka ibyo byandiko atangira kubisoma. Ariko ako kanya kute nawe ahita yongera arabimwaka ndetse binamutera umujinya byatari, ku buryo Langel yahise agikubita ingumi hafi amenyo kuvamo. Abandi bapolisi bari muri sitasiyo ya polisi bose bahise batangira kwataka, ariko bose Langel arabakubita, gusa umugore aramuhagarika ndetse biza kurangira ahise atabwa muri yombi. Abapolisi mu Buhinde kweri. Bigeze nimugoroba rero Neha yasabwe gutaha akazagaruka ejo, mu gihe Langel nawe yari guhatwa imihini ubwo kwataka abapolisi. Ariko barimo bamukubita bagiye kubonabona mu mugongo harimo inkovu z'amasasu. Barebye rero n'ibyandiko, wa inspector yahise avumbura yuko Lanvel aba ari umusirikare, ndetse Langel nawe atangira kumwishongoraho. Ariko muri ako kanya umuyobozi wa polisi mukuru witwa Shagel yahise agera ngo kuri sitasiyo ya polisi, aho kanya yahise ategeka yuko Lanvel bamufungura bagahita banamuzana mu biro bye. Aha ngaha rero mu biro Lanvel yatangiye gusobanura yuko mu itegeko nshinga harimo itegeko rivuga yuko umupolisi atemerewe gufunga umusirikare. Ariko undi nawe amaze kumwumva Fande Shagel yahise amubwira yuko ubu ngubu ari umusivili ngo kubera ko n'ubundi nta kazi na kamwe yatumwemo. Ndetse muri aka kanya yahise amuhamagara kuri telefone na wa Colonel Langel Afande, aho yahise amuhereza Lanvel ngo bavugane, hanyuma Colonel ahita amusaba kugaruka ku birindiro ku kazi mu gitondo gikurikiraho, ndetse ahita anamumenyesha yuko ngo gereza rwose yari kuzayiboreramo. Ngamahirwe yageze ari uko yasanze Shagel umuyobozi w'ahangaha yari asanzwe ari inshuti. Lanvel yahise yemera itegeko ahawe, ndetse mu gitondo tumubona rwose arimo asubira ku birindiro ari kumwe na Athman. Ariko barimo bagenda, Athman yabonye Lanvel ameze nk'umuntu utazi icyo gukora, arangije amusaba gukurikira icyo umutima nama uri kumusaba, ngo cyane cyane igihe nk'iki ngiki ubifite amahitamo, wabuze icyo wahitamo ari gukurikiza icyo abantu bashaka cyangwa se wowe icyo ushaka. Gusa aka kanya Lanvel yahise amusaba guhagarika imodoka, cyane ko yari amaze kwibuka isezerano aba yahaye Neha ryo kumushakira umwana. Ndetse kano kanya ahita yerekeza kuri cya kigo aho ka kana Ria kigaga, abonana na directrice w'iki kigo rero kugira ngo arebe ko yakegeranya amakuru y'ishimutwa ry'umwana. Ariko directrice nta makuru na make amuhamera nk'umwihoreye. Ariko Lanvel yahise abona yuko hari za kamera ziba ziri ku gipangu cy'urugo neza ruteganye na cya kigo umwana yashimutiwe. Ariko abaye nk'ugerageza kujya kuvugana na nyiraho n'abasekirite baho kugira ngo ababaze niba batarabonye umuntu washimuse, bose baramwihoreye bakamera nk'abadashaka kumwumva. Nyuma rero tubona Lanvel yagiye kwa Neha mu rugo, aho umugore aba ari kumusaba imbabazi z'ibintu byose aba ari guca, amubwira yuko ibi byose ari amakosa ye. Ariko Langel nawe aramukarwa amubwira yuko ari nta kibazo, ahubwo ahita amwaka ifoto y'umwana kugira ngo byibuza azagenda yireberaho n'abaza abantu. Gusa Neha amumenyesha yuko nta foto y'umwana we afite. Lanvel ibintu biramutungura cyane kumva umubyeyi udafite ifoto y'umwana we. Ariko muri ako kanya umukobwa yahise abona umuvandimwe w'umugabo we Sani aza aho ngaho kuri apartement ahababa. Hanyuma ako kanya rero yahise atangira gusaba Lanvel kugira ngo ave aho ngaho ngo agende. Gusa igihe Lanvel yari ageze hanze yatangiye kureba Sani, ahubwo aho kugira ngo atahe ahita agaruka kumviriza ibintu Neha yari kuvugana na Sani, ahita avumbura yuko uyu Sani aba ari umuntu wabaswe n'ibiyobyabwenge bya Atari. Nyuma rero Sani akimara kugenda, Lanvel n'ubundi yagarutse aho kanya yahise abaza Neha nimero z'uriya muvandimwe w'umugabo we. Nyuma rero Lanvel yahamagaye Sani kuri telefone, ariko undi ahita amukuba akimara kumva yuko Lanvel aba ari kubaza amakuru ajyanye n'ibura rya wa mwana. Nyuma rero Lanvel yakubitanye na mushuti wa kera witwa Suki uhita unamujyana mu bukwe bwe, ndetse bariyo atangira kumwibutsa ngo igihe bari bajyanye mu bukwe na Neha, hanyuma papa wa Neha bikaza kurangira kubisa urushyi Langel muri ubwo bukwe, hanyuma ngo umukobwa akaguma ku ruhande rwa papa we kandi yaribonaga yuko papa ari uri mu makosa. Gusa ku munsi ukurikiye waho ngaho Neha yaje kureba Langel mu rugo, aho yahise amumenyesha yuko ngo koko nawe abashaka yuko bashyingiranwa. Ibintu Langel yakiriye n'ibyishimo byinshi. Ariko igihe neza yari bagiye gushyingiranwa, umukobwa yakiriye telefoni iva kuri papa we ngo ari kwa muganga, hanyuma umukobwa ahita yihutira kujya. Agezeyo amaze guhura na papa we rero, papa we yamumenyesheje yuko ngaba yasanze afite kanseri yo mu rwego rwa kane. Ibintu byose bituma Neha ahita yisubiraho ku mwanzuro yari yafashe wo gushyingiranwa na Lanvel, arangije ahita asibana nimero za Lanvel kuva uwo munsi. Amashusho yacu rero ahita agaruka kuri uno munsi, aho tubona umupolisi wari wasinze agongana na Lanvel hano mu cyuro, agahita ati ikarita ye y'akazi, hanyuma Lanvel akahita akahita yibikaho.
Mu gitondo rero yahise yerekeza kuri rwa rugo neza ruri imbere ya cya kigo aho umwana yashimutuwe ayagiye yerekana ya karita y'akazi leta bamwemerera kwinjira. Amaze kwitegereza neza rero amashusho yafashwe neza kuri wa munsi yashimutwa yahise avumbura yuko hari agace ka video kamwe kaba katarimo. Arangije ahita areba noneho amashusho yafashwe ku munsi ubanziriza uwo ngo gushimutwa aho mu mashusho yabonyemo Sunny yuko yahageze. Hanyuma Kanya Lanve yahaye amafaranga wa musekirite uburinda aho ngaho amusaba kumushakira ka gace ka video aba yabuze. Kuri sitasiyo ya polisi rero hari umupolisi witwa Loha Mushyashya wo wahashyize kugira ngo azajye ayikoreraho, ndetse aha ngaha ahura na Shagel wari usanzwe uyoboye aho batangira kuganira. Uyu Loha akamubwira ibijyanye no gusukura umujyi ukuramo ngo abanyabyaha barabuzengereje, ndetse uyu mugabo wundi Loha aba ari umugabo w'umunyabwenge cyane kubera ko kanya ahita akomoza ku kantu k'ibanga k'ibyaha ngo icumi uno mupolisi Shagel aba yarakoze kera. Ariko Shagel nawe akahita mwishongoro amubwira yuko ibyo ngibyo bitamubujije gukomeza kumenyekana no kwakira andi mapeti menshi nubwo babizwi neza ko yabikoze, bigaragara yuko aba ari umuntu uba mu bintu biteme ukuntu. Ku rundi ruhande rero Lanville yaje kuvumbura Athman wo abakorana n'abacuruzi b'ibyobwenge b'Abarusiya, ariko ari muri ibyo ngibyo Abarusiya n'ubundi nayo baramufashe baramugota gusa biza kurangira n'ubundi abatimbaguye bose. Arangije aho kanya yiterekeza kwa Athman mu rugo aho yatangiye kumubaza ibijyanye na Liya, ariko Athman yanga kumuhereza amakuru neza pe gusa undapfa kumutabara byibuza b'Abarusiya bawe kumuhiga byatari kugira ngo batihorera. Ariko Lanville yize ajya mu kinyamakuru ashyiramo ifoto ya Liya yuko aho yarabuze arangije arayikwirakwiza. Nyuma y'icyo kinyamakuru amaze kucyandikisha yahamagaye kuri telefone n'umugabo uvuga yuko ngo ari papa we. Nyuma rero ajya guhura n'uwo mugabo muri restaurant, ndetse barimo baganira uwo mugabo amubwiye yuko ngo Liya aba ari agakobwa ke ngo ariko kaba karaburiye muri Mumbai kandi ntago ariho baba bari. Ubwo rero Lanville ako kanya bitari bimutera umujinya ariko atangiye guserera n'uwo mugabo, wa mugabo wese amwereka icyangombwa cy'amavuko cy'umwana aracyururuka. Ariko ako kanya Lanville asa amugaba kuri telefone noneho n'umugabo nyawe wa Neha amubwira yuko ashaka yuko babonana. Ubwo rero Lanville yagiye kubonana nawe, hanyuma uyu mugabo ahishurira Lanville yuko wa mugore Neha ngo afite ikibazo cyo mu mutwe aba yarasaze. Gufu nyuma yacyagiye yuko bamukubitisha umutwe ku modoka babagabo tuba twatangiranye filime, ngo nyuma y'icyo gihe cyose umugore amaze koroherwa ngo Liya nibwo yatangiye kuvuga yuko ngo afite umwana kandi mu by'ukuri ngo nta mwana n'umwe baba bafite. Hanyuma ubwo Lanville nawe yisibuka yuko kuko igihe ahura na Neha muri resitora yabonaga ameze nk'umuntu utameze neza mu mutwe, yatekereza yuko uyu sheha ibintu ari kuvuga ari ibyanyabyo. Ariko ari gusohoka mu biro by'uyu mugabo Lanville yahise yakira telefone iva kuri wa musekirite umubwira yuko ka gace ka video kari kabuze amaze kukabona. Lanville ako kanya yahise yihutira kujya kumureba nawe koko arebye amashusho yo kuri uwo munsi yabonye yuko igihe babagabo tuba twatangiranye filime bamukubita ku modoka yari wenyine nta mwana n'umwe bari kumwe. Akimara kubibonera rero yahise yihutira kujya mu modoka ajya kumvisha Neha yuko ngo mu by'ukuri nta mwana bagira ahubwo aba ari ibintu atekereza bidahari, ndetse anamubwira ibintu byose ngo umugabo wabo yamubwiye. Ariko Neha akanya biramucanga gukubera yuko n'ubundi abatavuye kwizima ariko yageza kumvisha umugabo yuko amufite ariko buri kindi kintu arenzaho. Umuhinyo mwishe rero yahise asaba Lanville kuvanga akamusiga wenyine kubera ko n'ubundi nawe abatari kumwizera nk'abandi bose nk'uko batamwizeye. Ariko Lanville agiye kugenda ahita abona agakoresho bajyaga bapimiraho uburebure bwa Liya kakana biramucanje. Ariko kano kanya ibyamaze kurangira kubera ko Neha agahinda kari kamwije yahise yiyahura, ndetse Lanville akiza akikubita amaso umurambo wa Neha agahinda karamwije ku buryo yanagiye ari kurira. Nyuma y'igihe rero wa mupolisi Loha yaje muri apartement aho Neha yabaga kugira ngo afate amakuru ndetse anajya guhata ibibazo wa mugabo we Sheha. Ariko Sheha aramubwira ati wintayigiye ahubwo ngo ujya gushaka umwicanyi wa nyawe, ameze nk'ari kuvuga yuko Lanville ashobora kuba ari we wamwiciye umugore. Gusa igihe Loha yari kugenda ahise abona yuko aho ngaho hari kamera arangiye ahita asaba abapolisi kumushakira ayo mashusho kamera iba yafashe, ndetse baramuzanira amuzanira na lisite y'abantu bose Neha aba yahamagaye mbere y'uko apfa. Abantu rero baba bavuganye na Neha muri nimero asangamo na nimero za Lanville, ndetse na kute wa mupolisi akahitaho ko yemeza yuko Lanville ngo ari umuntu wakunda kuba ari kumwe n'uno mukobwa cyane. Loha rero yahise yemeza kujya kuvugana na Lanville arangiye ahita ava aho ngaho mu biro bya polisi. Ku rundi ruhande rero Othman nawe biza kurangira aje kureba Lanville aho amusaba imbabazi kuko bataramuhaye amakuru ya nyayo cyagiye, ndetse agahita anavuga yuko
ariko umva ari kwicira urubanza kuba ari we watumye Neha yiyahura. Hathman yahise amubwira yuko ngo ubwe yiboneye Eliya mu rugo kwa Sani igihe yari agiye kugira ngo akore neza deals n'undi ziba zitemewe, ariko ngo Sani bikaza kurangira amuhaye amafaranga menshi kugira ngo azafunge umunwa akomeza bigira ibanga ngo cyane ko n'ubundi yibeshya akavuga bari kuhita bamwica. Lamve rero ako kanya yahise yemeza kujya kureba Sani we mu rugo, ariko kano kanya tayari abapagasi ba Sani babaje mu rugo kwa Lamve kugira ngo bamwivugane, ariko bakica umuntu utari w'ibibeshya. None ikintu cyo gisekeje, Lamver, Uthman n'ababicanyi baje kumwica bose bamanukana hasi muri esanseri cyane ko batari basanzwe bamuzi. Ndetse barahanga muri esanseri yamugaye kuri telefone na wa mupolisi Loha amubwira kuguma muri hoteli aho yarasanzwe arara ngo cyane yuko baje kumureba ngo bavugane, ariko n'ubundi Lamver ahita avanga muri hoteli akayiterekeza mu rugo kwa Sani kugira ngo ajye kumwaka amakuru n'aba ari umufunga mutwe. Ndetse baza kugera kuri Sani wawibiriye mu kabari yatwitse, hanyuma babona nyiriro Lamver yabajije cya Sani ibijyanye n'ahantu umwana Liya abahiriye, ariko birangira cya Sani kimucitse kimusigira abapagasi ngo amukubite, ariko birangira n'ubundi Lamver abapagasi bose abadihabwiye mu minota mike arangiye ahita cyomeka aho cyari kirukankiye. Birangira rero Lamver afashe cya Sani hagati mu muhanda, ariko yaba kigifata n'ubundi polisi nayo ikahita hagoboka ari nyinshi bose bakahita bata muri yombi. Kongera kumubona rero igihe ari inyuma y'amafera bito aho yari ari kubwira Fande Roha arimusaba yuko ngo baza bagahangana wa ku murwano w'umwe kuri umwe, niba yumva ko ari umuntu watanje ibi na Fande nayo birangira yemeye, hanyuma Lamver akanamutimbagura koko ashaka ngo yari abikuye kabisa urwana n'uyu mugimbo. Gusa muri ako kanya wa mugabo Shagi arahagoboka bikarangira ameze nk'ari ubahagaritse, hanyuma Lamver yatangiye gusaba uno mugabo kujya guperereza kuri Sani aho kugira ngo abari we baza gufunga ngaha muri gereza. Amubaje niba wa mugabo afite ibimenyetso biri kumushinja, Lamver avuga yuko Athman azaba umutanga buhamya akavuga yuko yigeze kwibonera y'umwana mu rugo. Ndetse Shagi yasabye guhata ibibazo Uthman arangije undi nawe yemera kuko azatanga amakuru mu rukiko ashinja Sani. Ako kanya rero Shagi ntahise yemeza guhamagara cya Sani na cyunga gihata ibibazo, ariko kigeze kuri station ya polisi ibintu byabaye nk'ibizama akavuyo gikuye y'imbunda birangira Shagi yarasa cya Sani. Ndetse Lamver yinjiye mu cyumba abona cya Sani kimaze gupfa atangira kuvuza induru kwa ko cyari kipfuye nta makuru na make yakibahaye ku bijyanye n'ahantu yabashyiririye. Mu mashusho akurikiyeho rero tubona Lamver ari mu rugo rwa Shagel wa mupolisi n'ubundi aha bari kumubwira yuko adashobora kumva no gusobanukirwa uburibwe bari gucyamo, ariko Shagel atangira kumubwira nawe inkuru iteye agahinda ibijyanye n'urupfu rw'umuryango we wose harimo n'umugore we ngo wari utwite ngo kandi akaba yarapfuye ku munsi neza barimo biteguraho neza guselebura anniversary y'imyaka ibiri bari bamaze babana. Arangije uyu mugabo yabajije na Lamver ku bijyanye n'umubano yari asanzwe afitanye na Neha, hanyuma Lamver nawe amubwira ibijyanye n'inkuru y'uburyo Neha aba yaramukatiye ku munota wa nyuma ngo nuko papa we yamusabye kandi bari bagiye gushyingiranwa. Ako kanya ariko Shagi yahise ahamagara kuri telefone n'undi muntu wahise umubwira ngo narebe ibintu amwoherereje. Ndetse aka kanya Lamver asaba uyu mupolisi Shega kujya guta muri yombi wa mugabo Shekta wari umugabo wa Neha, avuga ko byanze bikunze azi cyabaye kuri wa mwana Guniriya, ariko umupolisi amusobanuye yuko atari ko kubigenda adashobora kujya gufata umuntu ngo amute muri yombi kandi nta kimenyetso na kimwe kimushinja. Ariko igihe yari agiye kugenda wa mupolisi yarababwiye ngo erega nareka ibintu byo kwigagaza ikire gukizanamo ibintu by'ubukana. Ako kantu wakumvise nyuma tubona abapagasi babicaye bagiye mu rugo kwa Athman aho asanzwe akorera aho bamutimbaguye byata bakamukomeretsa, ariko Lamver akaza kwagoboka undi atarapfa agatangira kugwana nabo bapagasi bari boheje kugira ngo bice Athman, ndetse bikarangira n'abarushije imbaraga akabadiha. Ariko igihe yagiye kugera kuri Athman n'ubundi byarangiye amupfiriye mu maboko kubera ukuntu yari yakubiswe byatari, ndetse anarebye muri telefone y'umwe muri bapagasi ahita abona yuko yari yohererejwe ifoto na wa mugabo wari usanzwe ari uwaneye kugira ngo baze bivugane na Lamver. Akanyeye nibwo ahise abona yuko wa mugabo Shekta igihe cyose yabaga ari kujijisha abishya. Ndetse Lamver atangira guhata ibibazo umwe muri ba bapagasi wahise umuhereza amakuru y'imwe mu nzu ziba ziri ahantu mu cyaro za umupolisi Shagel, ndetse ari kwerekezayo mu nzira yashatse guhagarikwa na umupolisi Kute, ariko birangira Langer abashije kumwivugana murabizi by'abahinde n'igikabyo cyinshi. Ndetse kubera ko byanateje urusaku n'abandi bapagasi benshi bahise baza bose baramwataka, ariko
lamfer uburenze murabizi by'abahindi ntago bajye biga kurwana bose barabivukana yarabadihaguye bose birangira bimaze birangira yinje mu nzu neza yari iri handi kuri ya farm ariko muri iki gihe kimwe Colonel Langet nawe yageze kuri iryo shyamba aho yaburiye wa Fandeloha amubwira kudakina na Lanver ngo kubera yuko igice kinini ni kose ryose ngo barikoreye mu ishyamba ngo ndetse aba yari intambara bari guhangana na Langer wari mu ishyamba ngo byanze bikunze iyo ntambara igomba kurangira ari witsinze tugarutse handi imbere mu nzu rero Lanver yaje kubitana na cya kigabo cyaje cyabeshyaga yuko ngari papa waria arangije ahita kivugana gikaraga ijosi ariko wa mpolisi ngo nishaga yamuturitse inyuma ako kanya ahita arasa Lanver ntaramukomeretsa bya hatari ndetse hano no mpolisi awe kumusobanurira ngo uburyo igihe cyose yabashije kugenda ajya zaroswa akanakora ibintu bitemewe kandi akaguma mu gipolisi ndetse hanyuma mpolisi atangira kumusobanurira ngo uburyo yaje kubona akazi ko kuba umuyobozi wa polisi nyuma yo kuza kubona amahirwe yuko Liya yari yashimuswe na Sani ndetse ahangaha cyo kibeshya yuko ngo cyatabaye ka kana kariya mu gihe umugabo wa mama wako we yashakaga yuko bakica ndetse ahangaha kitagira gisobanura deal cyo cyaragiranye na Shekta na Sani ubwabo aho kire kigaragaza yuko ngo umugabo Shekta yahuze yanga umugore we byatari ndetse akaba yarashaka kugaragariza abantu bose yuko uyu mugore warwaye umutwe kugira ngo batandukane ngo ndetse uyu mugabo ari we uri inyuma kugenda abwira abantu bose anahisha imyirondoro y'ukuri yuko wa mwana ari yababaho kandi ngo ibyo ngibyo barabikoze kera bihishaniha nyuma yuko rohewe yamanuka yo gukubitishwa umutwe ku modoka akazajya mushinja yuko ari umusazi iby'umwana nta wigeze abaho yabaza n'abandi bose bagahakana ndetse uyu Shekta ngo ni nubo warahimbye uno mutwe yuko umugore we byanjye arwaye mu mutwe ndetse kandi umugambi w'umugabo we ubaramukundiye koko niha aba yarapfuye abantu bose bazi ko arwaye mu mutwe ariko aka kanya Langer ahita amubwira yuko bahise umukobwa utari we bibishye n'umujinya mwinshi ubwo rese agitimbura hanyuma igihe cyashagiye cyakiri gukabakaba kugira ngo kigiye gufata imbunda kimwivugane aho kanya roho ahise agituruka inyuma ahita kirasa ndetse ahangaha ahita akibwira yuko noneho ngo umujyi aho amaze kuwusukura fresh bigaragara yuko abanyabyaha yavugaga n'ubundi ari cyo Lanver rero agahinda karamwije atangira kugitimbagura kubera ko n'ubundi atarabonye ahantu kare kaba gahiriye nawe gafungiye ariko nyuma gatoya yagiye kubona abona akana kagakobwa kamuturutse imbere ndetse Lanver akikabona aho kanya yahise atangira kurira amarira y'ibyishimo nyuma roha rero ahati ibibazo cya Shekta yaje kuvumbura ikintu kidasanzwe yuko Liya burya ari umwana w'umukobwa n'ubundi wa Lanver kubera ko uyu Shekta we aba ari n'ikiremba ntago abashitura afande roha rero yaraje amenyesha Lanver yuko kakana Liya mu by'ukuri ari agakobwa ke ndetse ari nayo impamvu neha ari we muntu aba yaraje kwa kufasha wo kumushakira umwana ndetse Lanver bibiri nakibyumva yisahaguruka ku gitanda nubwo yari ataranakira akimara kumenya bino bintu ahita ajya kureba Kalia afite ibyishimo byinshi ndetse agafilme kacu karangira tubona Lanver arimo akora mu musatsi w'akana ari nako ari kuyimajina neha nawe bari kumwe nubwo bari abasicitse ya that's what's up agafilme kacu k'imunsi ntanga karangira nizere ukabashimishije iyi ngini The Focus until next time peace out